Yes, ibihe byiza nanone ku bakunzi bakunda filime Inzira y'umusaraba. Ejo twabonye episode ya 38, noneho tugiye kurebera hamwe episode ya 39. Ejo twasize iribagiza ari mu mazi abira, turi kwibaza ngo ninde wo gutabara iribagiza. Byarangiye cyose hageze, ariko n'ubundi ntacyo yari bwakore, cyane ko bavuze ko nagera muri ruriya rugo ibintu bizaba bibi cyane. Ayo ni amagambo Rugema yivugiye wubwe. Ese cyose araza gusohoka muri uru rugo amahoro cyangwa baraza kumwica? Ibi byose tugiye kubirebera hamwe, ariko turi kubona umusirikare udasanzwe ufite umujinya mwinshi cyane. Yakigera muri runo rugo, muri kubona ko Rugema ndetse na Fabiola bahise birukanka cyane batarwiyambitse. Ibi byose tugiye kubirebera muri kino kiganiro, ariko nanone turarebera hamwe kuri bya bihembo abantu bagomba guhabwa byo mu minsi mikuru, Noheli ndetse n'ubunani. Turarebera hamwe muri kino kiganiro abantu batanu bo mu gihugu cy'u Burundi batsinze bagomba guhabwa kino gihembo, ari nako dukomerezaho mu bihugu bigiye bitandukanye ndetse no mu Rwanda. Tuzasoreza hano mu Rwanda. Ubwo abari mu Rwanda mukomeze namwe kwiyandikisha muciye muri komenti, nizo tugenderaho n'ubundi tugasoma amazina yanyu, tukareba nimba musanzwe mukurikirana ibyo bintu. Hanyuma twabona koko ujya ugaragara muri komenti inshuro nyinshi, tukakwandikira, tukaguhamagara, tukavugana kuri WhatsApp, ubundi ukaba umwe mu banyamahirwe begukana akayabo k'amafaranga cyangwa k'ibihembo bishimishije, nk'abantu baba baratangiranye na filime Inzira y'umusaraba ndetse kugera aho igeze ubu ngubu bakaba bakiyireba. Abo ngabo rero bari bakwiriye ibihembo by'umwaka 2024. Ibihembo bizatangira gutangwa ku itariki kuwa gatanu, ubwo no kuvuga ngo ni tariki 23 nimba ntibeye, ni 19, ni 20 hagati aho ngaho, ubwo ni 19. Urumva ko rero ibintu bizaba ari fresh cyane, duhera mu gihugu cy'u Burundi dukomeza tugenda no mu bindi bihugu. Batanu bo mu gihugu cy'u Burundi nibo bazahabwa ibihembo, ngira ngo kubabaza biracyakomeje. Ubwo rero amazina yawe nawe nimba waratangiranye nawe ukaba uzi ko wandikaga muri comment, turaza kugenda uyumva muri kino kiganiro. Nuze kwihutisha cyangwa ngo utarutse bitaza kuba byagucika, kandi uri umwe muri abo banyamahirwe. Abanyamahirwe tubasoma mu kiganiro, ubundi bakagezaho ibihembo ryabo ku bufatanye na channel ya Big Family TV. Nge ndi Bosco Nsabimana. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, nawe ukaba waratangiranye n'iyi filime ukaba ugeze aho igejeje, abanyarwanda kwiyandikisha biracyakomeje. Tangira ujye muri comment, ariko nibuka no gukanda kuri ako gapfunsi kugira ngo amazina yawe agaragare muri system zacu, tubashe kukubona. Abenshi nakomeje kugenda mbona mwandika, ariko nanone mutirengagiza ngo mwandike kuri icyo gusa, ahubwo munandika no kuri filime, munavuga byinshi kuri yo. Nabonye mu biganiro byatambutse nimugoroba abarundi ndetse n'abanyarwanda bavuga bati iribagiza naramuka apfuye ntago tuzongera kureba iyi filime na rimwe. Bagira bati iribagiza aramutse avuyemo cyangwa akabura, iyi filime yabipfuye burundu. Ariko babonaga nta muntu n'umwe wo gutabara iribagiza uhari, bitewe n'uko twari dusize Mukanambara agarutse, twabonaga ibintu ari bibi, twabonaga bari kumutoteza. Iribagiza nawe ntabwo yari yamenya neza ko bariya atari ababyeyi be. Kamarade ndetse na Emile bari bari inyuma y'igipangu, nabo byarangiye bafashe umwanzuro wo guhangana, ko bagiye guhangana noneho nta bintu by'ubwoba, kugira ngo babone uko bageza umuti kuri iribagiza. Ariko abantu benshi dukomeza kunenga ba Kamarade, sinzi impamvu bafite iriya ngeso. Nimba twabibara kuwandika kuri iyi filime, nimba twabibara ku badirector, sinzi. Buri hantu hose bageze barahatinda, nta kintu na kimwe bajya bakora ngo cyihute kive mu nzira. Sinzi rero nimba ari ukugira ngo batinze filime irambirane cyangwa se igire ibice byinshi, ariko mubona ko rwose birakabije kandi bibabaza abafana bayireba. Ubwo abantu bashinzwe ibyo bintu cyangwa se channel ya Big Family TV, ndi kuvugira n'abafana banyu muri rusange. Bino bintu mukora bibabaza abafana bareba filime Inzira y'umusaraba, ugasanga nka ba Kamarade umuti barawuzanye, bamaze ukwezi inyuma y'igipangu bavuga ngo umuti ngo twabuze uko tuwutanga, ngo reka ngo turebe ibi, ejo nuko ejo nuko ejo nuko, ibice 10 bikagenda bikihirika, icyumweru kikihirika batarinjira mu gipangu ngo bahe umuti iribagiza. Kandi mu by'ukuri filime ni ibintu bibaho mu
buzima busanzwe. Nta kuntu umuntu yamara ukwezi nyuma y'igipangu ari guhirahira atarabona uko yinjira, atarabona uko atanga umuti, ukwezi kose. Urumva ko muri filime biba birambiranye, kubireba biba birambiranye rwose. Ndagira ngo muzabihindure icyo kintu, muzagihindure, nibwo abafana bazishima. Ngaho bagiye kuzana umuti bamara y'ukwezi, baca mu ishyamba bamaramo ukwezi, baragaruka none n'inyuma y'igipangu bahamaze ukwezi. Byibuze nta nubwo bajya kwa Nkubito ngo uwo muti bawuhereze Cyusa azaba ari uwuzanira Iribagiza. Muri ibyo byose babuze na kimwe bakora. Ni ukuvuga ko rero muba muri gutinza filime, ariko nanone mushyiramo n'ibintu bidakenewe birambira abafana banyu. Ikindi twabashimira ni uko iminota mwayongereye, iminota rwose uyu munsi nabonye babahaye episode y'iminota 36, hafi iminota 40. Iminota ni myinshi, ariko abantu bakibaza ngo ese muri iyo minota hari gukinwa ibintu biryoshye? Iyi minota nayo hari igihe kizagera abafana bayinubire bitewe n'ibintu mushyira muri iyo minota, kuko nimba mushyizemo ba kamarade bakamara iminota 2 cyangwa 3 bari kwihirahira bigumiye inyuma y'igipangu, nta bintu bizima baba bari gukina biryoshye ku buryo biteye amatsiko twakomeza kureba. Ubwo rero ako mugahindure. Ikindi ni bijyanye ubwo nyine imikinire yo ni myiza ku ruhande rwo kwa Cyusa, ku ruhande rwa ba Mukantambara ni byiza, ariko ku kijyanye na ba kamarade rwose murebe ukuntu mubigenza bihinduke, umuti bawuhereze Iribagiza. Rero umusirikare udasanzwe nk'uko muri kubibona ku uniform yageze mu rugo rwo kwa Rugema, aje gutabara Iribagiza, aje kubohoza Iribagiza. Ibyo twabonaga bidashoboka uyu munsi wa none byashobotse, byahindutse, byahinduye isura. Uyu musirikare yari inshuti n'uyu musore bita Cyusa atarajya muri Amerika. Nyuma rero nibwo uyu nguyu yaje kwerekeza mu gisirikare mu rwego rw'umutekano. None ubu ngubu Cyusa yicaye abona nta wundi muntu wamurenganura, abona nta handi afite ubufasha, niko guhita yiyambaza uyu musirikare udasanzwe kugira ngo aze kumufasha kubohoza Iribagiza. Akigera mu rugo Cyusa agasanga bavunnye amaguru Iribagiza, nta kindi yahise akora, yahise ahamagara byihuse, ahamagara uyu musirikare bitewe n'umujinya yari afite. Rero uyu musirikare yahise aza yirukanka cyane, ndetse afite n'imbunda mu ntoki, aza avuga ko atari bwasiga uyu muryango, aje kurimbura umuryango wo kwa Rugema ndetse na Fabiola bakimubona yinjiye ku marembo, dore uko basohotse bari kwirukanka n'ubwoba bwinshi cyane, bacika birukanka cyane. Ni ibintu biri bwaze kubashimisha mu kanya muri episode ya 39. Uyu musirikare akurikije ukuntu bano bantu bari kwirukanka, abakorera iki? Abarase, abagenza ate kugira ngo batamucika? Kureba bafite ubwoba bwinshi cyane kandi bari kwirukanka cyane. Akora iki uyu musirikare? Abenshi mumuzi ku mazina ya Dogiteri Nsabi. Yakinye komedi nyinshi cyane zashimishije abantu, agarutse no muri aka ngaka noneho aje kubohoza Iribagiza, umukunzi wa Cyusa. Mubyakiriye gute? Iyi nkuru idasanzwe muyakiriye gute? Ese ni inkuru ishimishije kuri mwebwe? Murabona kubohoza Iribagiza atari ibintu byiza? Turagaruka ku mazina y'aba